Yapfa kwemera. Hello my friend, bimeze gute? Uyu mwanya ndabasuhuje, ni kuri ya YouTube Ikaze Sport ibagezaho amategeko y'umuhanda mu buryo bwo kubaza ikibazo kimwe ukakigaho, maze warangiza ukagisubiza, ukisuzuma aka kazamini ukareba ko wagatsinda. Nawe wagatsinda, kanda subscribe, ukore ku nzogera, ukore ahantu handitse all, ujye ubona videwo zacu mu ba mbere. Tudatinze, uwo mwanya nakuzaniye ikibazo kivuga ati: "Mu byapa bikurikira ni ikihe cyerekana umuhanda udakomeza?" Muri ibi ngibi ni ikihe? Ya, ese ni iki cy'akazeru? Ese ni iki kimeze nka T? Ese ni iki cy'akazeru hano hasi? Cyangwa ni iki cyanditsemo stop? Hitamo kimwe, ahasigaye urebe ko wabikora. Ni iki ngiki nicyo kibazo cyacu cy'umunsi. Komeza kugira ibihe byiza, ndabakunda, muhaye muronke, cawo cawo, naho ubutaha.